Muraho, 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 mwiriwe, mumeze mute, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana muzabane namwe. Uyu munsi nagarutse ndi Yvonne Mugabo, niba uri mushyashya hano kora subscribe, ubundi tubane 5/5. So uyu munsi nagarutse noneho n'inkuru ibabaje, inkuru iteye ubwoba, inkuru iteye agahinda, cyane cyane ku Barundi n'Abarundikazi, cyane cyane ku bantu mutuye Houston, Texas. Iyi nkuru ndabizi ni akababaro kuri mwebwe. Ni inkuru yashenguye imitima y'abantu benshi, ni inkuru yababaje abantu benshi, ariko cyane cyane impamvu mvuze Abarundi ni uko aba bantu babiri muri kureba hano muri screen bombi ni Abarundi bapfuye. So ushobora kubona ugatubwira ati wenda ni impanuka jya ntituzajya tumenyereye, cyangwa se wenda ukavuga uti wenda se ya impanuka. Ariko igitangaje ni uko abantu bapfire rimwe kandi bagapfira ahantu hamwe kandi bagapfa bakundana, bari na fiance, bari barambikanye fiancai. So umugore yari umukesi waka, umuhungu yari umuofisa nk'uko muri kurana n'imyenda yambaye, yari umupolisi. So rero bapfuye bapfiriye kimwe. Niba twabyita ibya Juliette na Romeo, niba twabyita ngo iki ntago mbizi, gusa ibi byo birenze ibya Juliette na Romeo, nubwo byose nabyo bisa nk'aho kwari ukwiyahura kubaza itori barayizi. Rero aba bantu uko mubareba ari babiri, bombi bari batuye Houston, Texas. Bombi rero baje gupfa ubwo umutipe yifashe n'amaboko ye abiri akarasa uyu mukobwa amasasu agera ku 10, nawe agahita yirasa akahasiga ubuzima. So rero ku bantu basanze bapfuye cyangwa bakimva amasasu bagahamagara polisi, basanze bombi bapfuye, baza kwibaza uko byagenze kugeza resulta za polisi zigaragaye, zikagaragara ko umukobwa ari we wapfuye mbere. Abantu benshi batagira ukeka ko yaba yirashe, ariko bikaza kugaragara ko uwamurashe yari amwegere ko atari we wirashe, ko ayo masasu atari kuyirasaho atareba, kuko umutipe yamurashe amasasu menshi. Noneho rero ubwo bahita bibaza uti se byagenze gute ko bakundanaga, what happened, what was going on. So uyu mukobwa yari girlfriend w'uyu muhungu nk'uko nabibabwiye, nako yari fiance we kuko bari baramaze kwambikana impeta y'urudatana ko bazatandukanywa n'urupfu, nubwo babaga batarajya mu wenda gusezerana imbere y'Imana n'amategeko n'iki, ariko bari baramaze gusaba ati will you marry me, undi nawe aravuga ati yes. So rero muri weekend yashize, nibaza ko igihe bapfuye hari hacemo weekend, nta nubwo aba bantu mbabwira nubwo bapfuye kera, bapfuye muri uku kwa 10, bapfuye mu matariki ya nyuma y'ukwa 9 k'uyu mwaka turimo. Ntago ndibaza ko bamaze n'icyumweru bapfuye, no gushyingurwa ntabwo barashyingurwa. Ubwo rero ukuntu byagenze ku nkuru zatanzwe n'abavandimwe babo, kuko nabo ntago bari bahari bapfa, ntago bari bahari bicana, uyu mukobwa afite musaza we uherutse gukora ubukwe muri weekend. Akoze ubukwe uyu mutipe aza muri ubwo bukwe nyine yatumiwe na girlfriend ye, nk'uko umuntu yaza mu bukwe noneho ahageze ngo aza kubabazwa n'ibyicaro yahawe. Ntiyashimishwa n'ahantu bamwicaje, ntiyashimishwa mbese n'uko yakiriwe. Baza kubitonganira birangira bavuye mu bukwe, mbese bimeze nabi, ari agaca n'inkoko. Ubwo rero haciyemo nk'umunsi wose, umutipe yahamagaye umukobwa arambwira ati ngo tuganire kuri bya bintu, turebe icyo tubivugaho tubikire, mbese twiyunge, kuko umva bari batashye already bafitanye agatotsi. Umukobwa mbere yo kugenda ngo yabwiye mukuru warambwira ati ngiye kureba fiance wanjye, arampamagaye ngo inze tuganire kuri bya bibazo twagiranye ku bukwe bwa musaza wacu. Umukobwa aragenda, ubwo rero niko gupfa. Rero bigakekwa ko ashobora kuba yagezeyo bakabiganiraho, wenda batakumvikana, umukobwa agahita akuramo impeta. Ubwo mu bigaragara byo umukobwa yapfuye impeta yari yayikuyemo, bayisanze ku ruhande, baketse ko ariko kuno bantu babiri batongana, wenda akaba yakuye impeta akavuga ati subirana ibyawe, ntago nagushobora, ntitwazashobora kubana, ntago twatangira kutumvikana kuri iyi tariki ngo bizagere, wenda sinzi uko byagenze, ntago tuzi ngo byagenze gute, n'abapolisi ntibazi ngo byagenze gute.
n'imiryango ntizi ngo byagenze gute gusa ikigaragara cyo nuko harimo koro so rero indi nkuru mbazaniye ni iy'uyu mwana w'umuhungu nawe ni umu immigrant cyangwa se ni bano bantu babimukira uyu mwana yitwa Habimana Merci uyu mwana ni umwana w'imyaka 18 nawe yaje gufatwa arafungwa nyuma yuko aza kurekurwa nyuma yuko yabaribaye inshuro ya kabiri ariko inshuro ya mbere yafashwe yasinze atwaye imodoka ari munsi y'imyaka yemerewe gutwara muri Amerika icyo gihe hari mu kwezi kwa gatanu k'uyu mwaka nibwo yafashwe bamusanga yicaye mu muhanda imodoka ifunguye urugi rwo kuri shoferi yasinze afite n'icupa ry'inzoga ari kunywa nibwo abapolisi bamubonye barahamagarana barangije baraza baramufunga iyo ari inshuro ya mbere so indi nshuro ya kabiri yaje kuba ubwo uyu mwana yagiye kuri Facebook akandika avuga ko ku kigo aho yiga hari abana bamere nabi none akaba ashaka kuzabica akica byibuze abanyeshuri ijana harimo n'umupolisi ucunga ku kigo we ubwe nyirubwite yagiye abyandika kuri Instagram niho yabyanditse so nyuma yo kubyandika rero niba bamutrakinze niba hari bamutangiye amakuru bahise bagenda baramufata bamushyira muri kasho amasaha 40 simbizi muze gusoma ngo ibintu bishyizeho ariko biza kurangira kuko nta cyaha yakoze usibye kwivuza ariko atabikoze biza kurangira batamufunze kuko nk'uko kubisoma hejuru haranditse ngo no merci Habimana is not in jail but he is in probation he is on probation yes none bakaza kuvuga ko ibyo acajinzweho Habimana Merci was charged with 2 felony and intimidation charge and one miss minor alcoholic charge nyine bari kuvuga ukuntu bamusanze yasinze ari munsi y'imyaka yo gutwara yicaye kuri vora afite n'icupa ry'inzoga ari kunywa yes rero umwana muri makeya ntago yafunzwe kubera ko ntago icyo cyaha yagikoze ariko nyine we yari yagiye kuri Instagram yandikaho ko azica abanyeshuri barenga ijana akica n'umupolisi ucunga ku kigo bitengo n'uko ngo abanyeshuri batarumereye neza yes so urumva rero icyo nkoreye inkuru no kugira ngo twihanganishe umuryango n'abarundi kazi twihanganishe umuryango wa mukobwa n'umuryango wa muhungu kuko yego bapfanye ariko ntago gupfa no gupfa rero ababyeyi abasigaye inshuti abavandimwe babo mwihangane byabayeho nta kundi mutora umutima mutora gahenge mutora gatege mwihangane bibaho kandi byabaye nawe mwabibonye ko byabagezeho mbese muri makeya condoleance cyangwa se condoleance kuri mwebwe mwihangane cyane so rero noneho nyuma y'iri jambo nkavuga nti kubereka aba immigrant abimukira kubereka abimukira bari gufatana bari kwifata nabi bagakora ibidakorwa ese ahari ibintu Trump yatuvuzeho ntibyabigiye kuba ukuri ejo bundi ariko tuyakuzinga ngo kurya inyamaswa zabo none dutangiye no kwica n'abantu mwihangane murebe ko twazava muri iki gihugu amahoro kuko bitari ibi turapfuye turashize bye.